Bayobozi b'inzego nkuru zitandukanye z'igihugu cyacu banyacyubahiro mwese muri hano abanyarwanda bose bakurikira uyu muhango nagira ngo mbasuhuze kandi nongera kubifuriza umwaka mushya muhire uwo mwaka ndibwira ko uzabamo byinshi byiza nagira ngo kandi kubera ibyatuzanye hano bishimire Perezida mushya wa Sena ni n'amahirwe nyine ko atangiranye n'umwaka ibyiza byose twifuza muri uyu mwaka niba turi buhereho uyu munsi ibisigaye rero ni akazi gasanzwe ngira ngo ubwo nk'uko banadusobanuriye ubushobozi bwe amateka ye n'imikorere nta gushidikanya ko imirimo azayitunganya uko bikwiye kandi ngira ngo twese tuzayimufashamo ari bagenzi be bo muri Senate n'abo mu zindi nzego harimo n'izacu ubwo hari azabone ku mwanya tugenda tuvuga n'ibindi byinshi muri icyo gihe cyo gukorana nawe ndagira ngo ariko ntabwo nakwibagirwa gushimira Perezida wa Sena wahoze ariho mbere y'umushya tubonye ariwe Dr. Augustin Iyamuremye nagira ngo ngushimire nka Perezida ariko noneho ngushimire no mu izina ry'abayobozi bandi bose bari hano uko bitwaye mu mirimo yawe n'ukuntu wishoje neza bityo rero no kugana ku mirimo twese dushinzwe ku nzego zitandukanye uko tugomba kuzuzanya bityo tugateza igihugu cyacu imbere abanyarwanda baba dukurikira no kuri uyu munsi twese dushobora gutekereza ibiba biri mu mitwe yabo bavuga bati ariko bariya abayobozi bari hariya bateraniye hariya bashyizeho n'umuyobozi mushya Perezida wa Sena ni
icyo bagiye gukora gikomeza kujyana no guhindura ubuzima bwacu kugira ngo bube bwiza kurusha ni iki. Icyo kibazo nubwo kibazwa ku ruhande rw'abaturage n'abandi bose batuye igihugu cyacu, ubundi nitwe dukwiriye kuba turi aba mbere kwibaza ngo ariko ibyo dukora, ibyo tugiye gukora muri uyu mwaka mushya ni ibihe bishya bigiye kuzana n'uwo mwaka, yiyongera ku byo tumaze gukora, iganisha aho dushaka kujya. Ni ubuhe buryo bushya, ingamba nshya ni izihe, imbaraga nshya ni izihe? Dukwiye kuba tubyibaza buri gihe, cyane cyane nko muri uyu mwanya. Ntabwo byaba ko ari imirimo isanzwe, ari uburyo busanzwe ngo dukomeze gutyo. Iteka dukwiye gushakisha icyahinduka cyatuzanira ibishya twifuza, cyaduteza imbere kurusha. Ntibibe uburyo busanzwe gusa tugenderamo. Niba dushobora kwihuta tugatera intambwe ijana ku munsi, ntabwo dukwiye kugarukira kuri 60, dukwiye kugera kuri izo ntambwe ijana, kuko ubwo biba bishoboka. Kandi ibintu bikava mu mvugo gusa, kuko turavuga cyane, tuvuga ibintu byinshi ahenshi bikagarukiraho. Ariko hari icyo kigomba kuvamo nacyo tugaragaza. Imvugo nziza, ibyo tuvuga tugiye gukora, ntabwo bitanga umusaruro. Ugera kureba ku musaruro ugasanga ntungana n'isezerano wahaye abantu cyangwa se ibyo wababwiye gukora. Perezida wa Sena rero mushya, ndashaka ko atari wowe ugiye gukora ibishya gusa, kuko uri mushya uje kuba perezida wa Sena, ariko ndagira ngo nabusanze haba muri Sena, haba mu nteko y'abadepite, haba muri guverinoma n'izindi nzego, natwe dukwiye kuba twiteguye kugendera kuri iyo ngendo yongera imbaraga, izana ibishya, byiyongera ku byiza tumaze kugeraho, tugakomeza iyo nzira. Hari byinshi rero, umwaka mushya 2023 uje ukurikira imyaka twagizemo ingorane zitandukanye, ubukungu bwarazahaye, ubu bikwiye kuba umwaka wo kubaka, wo kongera kuzamura imibereho y'Abanyarwanda, kuzamura ubukungu bwacu, gutera imbere nk'uko inzara twari turimo mbere yari imeze. Hari byinshi rero bidusaba, tugomba kwitegura guhangana nabyo. Ariko reka noneho
ngira icyo mvuga kuri ibyo kandi nsezeranya. Hari byinshi bigenda bivugwa, numva hanze abaturage ibyo bakenera, ibyo bavuga, ibyo banenga, ibyo bagira bate, ndashaka ko tubyitaho. Navuga bimwe muri bike dukwiriye kwitaho, hari byinshi, ntabwo ndi buvuge byose, ndavuga bike. Icya mbere, hari ibirarane dufite byo twumvise abaturage batubwiye, aho twagiye hirya no hino mu turere dutandukanye, basanga ibintu twasezeranije bimaze umwaka, ibiri, itatu, ine, bitaragerejwe cyangwa itanu, bitaragerejwe ku baturage. Ndetse wabaza impamvu, ku bari babishinzwe, impamvu ntiboneke, ntigaragare. Bitavuga, ndetse bivuze ko hari icyabuze, kuko nacyo ntibakivuga ngo bagwire ngo habuze iki, niyo mpamvu tutabikoze. Ugasanga hariho uburangare bukwiriye guhagarara. Ikindi numva bavuga n'abantu kugira ngo abantu bashobore gukora imirimo yabo mu buryo bwa buri munsi baragenda. Numvise ko hari ikibazo cya transport, abaturage ko bagenda amabisi cyangwa iki, ku buryo buboroheye barambwira ko birimo ikibazo. Ibyo ni byo numva hanze mu baturage babishinzwe, ntawe urakingezaho. Wenda murabizi cyangwa ntimubizi, muva aha mujya gukurikirana kugira ngo mumenye ikibazo uko giteye, tugishakire umuti gikemuka kiva mu nzira. Ikindi kijyanye wenda n'ibyo ariko kijyanye n'ibindi byinshi, hari ibibazo bitandukanye bambwira bijyanye n'imisoro. Buri misoro ifite uko idindiza ishoramari cyangwa se kubikorera. Sinzi impamvu ibyo bitasuzumwa nabyo bikareba ko abantu bakareba imisoro impamvu yayo cyangwa nicyo tuyikeneraho, ibyo ntabwo ari ikibazo na busa, birumvikana, ngira ngo birumvikana. Niyo mpamvu n'abantu batanga imisoro uko bameze kose sinibwira ko icyo kibazo ubundi tugifite cy'imyumvire, ahubwo mu buryo bw'inyoroshya kugira ngo n'imisoro ntigabanuka, ahubwo rimwe na rimwe yaba byize neza iriyongera. Ntabwo bivuze ko gukomeza imisoro, ntabwo bivuze ko kuremereza imisoro ari byo biguha imisoro myinshi. Kandi hari ababishinzwe, hari ababizi bashobora kubyiga bakaduha uburyo twashaka igisubizo kuri ibyo ngibyo tudafite n'icyo dutakaje. Ntabwo naje hano kugira ngo mvuge ko dukwiriye gutakaza imisoro, ntabwo ari byo mvuga, ahubwo yiyongere. Ariko ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe.
ibyo ndabirekera bakwiye kubyiga nabyo babishyireho umwete vuba nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo ubu ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza kuko byakwihuta bikava mu nzira ikindi kitajya kiva mu nzira nacyo tuvuze imyaka myinshi kandi ubundi bizamura ubukungu bwacu kubera ko bunagishingiyeho no gutanga serivisi ku buryo bunoze tanga serivisi za mu nzego za leta zaba no mu nzego z'abikorera ntabwo numva impamvu ibintu twabiremeza ku buryo nanone nka bya bintu natangireho ikintu gishobora gukorwa mu minota itanu kigomba gutegereza isaha kigomba gukorwa mu munsi kigategereza icyumweru kigomba gukorwa mu cyumweru gishobora gukorwa mu cyumweru kigategereza ukwezi ntabwo numva dukwiye kuba twumvikana nabyo abayobozi bari hano mukwiye kuba mubyumva kuko tubivuze inshuro nyinshi mukwiye rero gusubira inyuma uyu mwaka mushya tugiyemo bigahinduka kandi njye ndabasezeranya ko ku ruhande rwanjye ikigomba gukorwa kugira ngo ibintu bihinduke nzagikora kugira ngo ibintu bihinduke ikigomba gukorwa kimwe na accountability ndaza kubaremerera kuri icyo kintu cya accountability ndaza gutuma buri wese utayitabira yumva imvune yayo ibyo ndabibasezeranya nicyo kintu cya mbere mbanza kubasezeranya ikindi kugira ngo ibyo byose bishoboke ni uko tugomba kubona umwanya wo gukora ibyo dushinzwe nkomeza kenshi nsubira iyo ndeba gusa n'urugero rumwe iyo ndeba ukuntu abantu bagenda abayobozi baracicikana kugenda kujya hanze y'igihugu ndaza kubishyiraho feri igende buhoro hajya hagenda abagomba kugenda babanze basobanure prime minister urabunyumva zajya bihera iwawe buri wese ugiye ushaka kugenda kuko hari ibintu bibiri iyo ugendera ku mari ya leta cya kabiri wakoresheje igihe cya leta cy'umwanya wagombaga kuba ufite ibindi ukora kugira ngo rero abantu bazajya bagenda urujya n'uruza bizajya bibanza bisobanuke neza tunabibaremo inyungu igihugu kibifitemo ntabwo mvuze ko bizahagarara ahubwo bizabiremereza nabyo bibagore utasobanuye neza aho ajya n'ikimutwara uwo ntaho azajya ajya ariko no hejuru y'icyo dukurikirane turebe ngo nubwo ntaho yagiye afite icyo akora afite icyo akora kijyanye n'imirimo ashinzwe nicyo kizagabanya biriya birarane biri mu giturage
njyayo bakambwira ibintu bimaze imyaka ingahe twasezeranije kandi bidafite igisobanuro kivuga ngo ntabwo byashobose kubera iyi mpamvu yumvikana. Ibyo abantu bazajya babikurikirana babisubiza uko bikwiye. Prime Minister rero aza kumfasha mu gushyiraho iyo feri izo breaks turaza ku it's not just the pressure of applying brakes, it's accountability that is going to be exercised. Everyone is going to be more accountable than we have been before. Hanyuma biduha umwanya wo kugira ngo kuva muri COVID ne yahitanye yanye n'ubukungu n'imibereho y'abaturage dushobore kubivamo tugiye mu bihe bizima. Nubwo imbere haza n'ibindi byorezo nabyo tuzahangane nabyo, ariko dufite aho duturuka mu buryo bwo kwiyubaka. Ndizera ko ibyo byumvikanye.